Nikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza niba ari bwa mbere uje kuri channel mbagezaho ibiganiro byiba ku rukundo aho kugira ngo rusenyuke ntugende rero utabaye umwe mu bantu badukurikirana kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byiza kandi byubaka urukundo nzajya mbagezaho uyu munsi rero ndagira ngo mbagezeho ibintu bishobora gutuma urukundo rwawe n'umukunzi wawe waba wubatse cyangwa se waba uri guteganya kubaka ibi bintu ngiye kubabwira mu by'ukuri bizagufasha cyane mu gutuma urukundo rwanyu rukomera umunsi ku wundi. Dore ikintu cya mbere rero ahangaha wakora kugira ngo mu by'ukuri urukundo rwanyu rukomere cyane ni uko ugomba kuganira n'umukunzi wawe ikintu icyo ari cyo cyose waba ufite ku mutima. Ntugire ikintu kimwe uhisha kuko akenshi mu gihe ubonye ikintu ugaceceka nicyo kizana ibibazo akenshi mu bihe biri kuza imbere. Mu gihe rero ushaka kugira ngo urambane nawe menya neza yuko ugomba kumuganiriza mu by'ukuri nta kintu na kimwe uhishe mu mutima wawe. So, ni ukumwisanzuraho ikikubangamye icyo ari cyo cyose icyo ubona kitagenda mu rugo cyangwa se muri uwo mubano wanyu ukagerageza ukakizana mukakiganiraho kugira ngo icyo kibazo gikemuke. Ibi bintu birakora ijana ku ijana. Ikindi kintu ahangaha ni uko ni byiza yuko utagomba gufata decision uri umwe ahubwo niba hari ikintu ubona yuko ushaka kugira ngo gikemuke ni byiza yuko ubiganiriza uwo muntu ushaka kuba muri kumwe nawe. So mu gihe ufashe umwanzuro ukamenya uti iki kintu mu by'ukuri si njye njyenyine nakivuzeho ahubwo hari undi muntu wamfashije kugira ngo ibitekerezo bijye ahantu hamwe kugira ngo iki kintu gikorwe. So icyo rero ni ikintu kiza nacyo ugomba gukora. Ikintu ahangaha cya gatatu ni uko ugomba kwiga gushyigikira mugenzi wawe mu bintu ashobora kuba akora cyangwa se mu bintu afiteho gahunda yo gukora mu by'ukuri. Niba hari igitekerezo akubwiye ukagerageza ukashyigikira icyo gitekerezo cye cyangwa se niba hari ikintu ubona ari gukora muri kano kanya mu by'ukuri gisa nk'aho kimunanije cyangwa se akeneye yuko hagira umuntu umuha morale ni wowe ugomba gukora ibyo byose kugira ngo urwo rukundo ntiruzime kuko mu gihe abona ibi bintu byose ndi kubabwira ukora mu by'ukuri niryo banga rikomeye cyane rituma urugo cyangwa se abantu bakundana barambana cyane. Ikindi ahangaha ni uko niba wubatse niba ufite umugabo ufite umugore you know niba ugiye guhaha mu by'ukuri ni ikintu cya romance ntashobora kubabwira ugafata inzira ukajyana n'umugabo wawe cyangwa se n'umugore wawe ku isoko. Ni ikintu nakugira yuko gituma urugo narwo rugenda neza kuko iyo murimo murahitamo ibyo mushobora kuba mwahaha mu by'ukuri murungurana ibitekerezo niba hari uri kongera ibiro kano kanya niba hari uri kubigabanya mukagerageza mu by'ukuri mukavuga muti twakora iki ngiki se twahaye iki ngiki twareka iki ngiki. Ikintu kimwe mu bintu nakugira ko ari cyiza cyane iyo mujyanye guhaha muri mwembi kuko mwungurana ibitekerezo mukareba niki kiri ngombwa kugira ngo kizamure umuryango wanyu neza haba mu mirire you know haba mu kuganira munatemberana muri iryo soko. Ni ibintu byiza cyane muri shopping se mugiye kugura imyenda you know akuri iruhande ntako bisa. So icyo rero nacyo ni kimwe mu bintu bishobora kuba byakomeza urukundo rwanyu mwembi. Ikindi kintu ahangaha nacyo nakubwira yuko mu by'ukuri cyagufasha ni igihe muri gutembera hamwe. Ahangaha usanga akenshi igitsina gabo iyo bamaze kubaka ibiro bitangiye kwiyongera reka mpamagare ba bajama reka mpamagare ba bagabo abari butujyana ukabona usize umugore mu rugo mu by'ukuri byakagombye kuba ari we ubusapotinga muri urwo rugendo cyangwa se nawe ukamusapotinga muri urwo rugendo. Ntako bisa rero iyo mwembi mukoreye icyo gikorwa igihe kimwe aho kugira ngo umusige inyuma ujya kurira imisozi ariko wurirana n'abandi bantu muhuje igitsina ariko ukibageza yuko hari umuntu wakagombye kuba mwakoraga team kugira ngo mwembi mutange support kuri umwe ku wundi. Icyo rero nacyo ni ikindi kintu kimwe cyane nakubwira yuko gifasha urukundo kuba rwakomera cyane. Ikindi ahangaha niba muri guteka ni byiza yuko uriba iruhande rwa mugenzi wawe mu by'ukuri mukatekera hamwe you know muka
mwari gukata igitunguru ubundi ari gukaranga, you know, ni ibintu bisa neza cyane kandi byigisha umwe ku wundi, kuko niba utazi guteka undi akaba abizi, ni byiza yuko guhagararira iruhande akareba uburyo uri guteka. Si ibintu wakagombye gukora buri munsi, ariko mu gihe wafashe nk'ako kanya ukabaza mu gikoni, you know. Niyo mpamvu ndi gukorera hano mu gikoni, kuko turimo turaganira ibintu byinshi cyane bisa nk'aho ari mu muryango, kugira ngo mu by'ukuri making sense. So niba mpagaze hariya ndi guteka, umugabo akaza agahagararira iruhande rwanjye cyangwa umu boyfriend wanjye, ni kimwe mu bintu mu by'ukuri bituma urukundo ruryoha cyane. Koza ibintu hamwe. Koza ibintu hamwe, you know, uri hano muri sink, you know, urimo uroza mugenzi wa kunyuguza, ntako bisa. Iki ni ikintu nakubwira yuko nacyo gituma urukundo mu by'ukuri rumera neza. Aha niho wa mwanya nakubwira akenshi usanga duhugiye mu matelefone, ariko iyo mwembi muhagaze nko kuri sink muri koza amasahani, mubona uburyo mutereramo n'akajambo nakamwe mukaganira, you know, kuko abenshi usanga bananiwe uvuye ku kazi uhitiye mu buriri ufashe telefone uvuye se you know ku ishuri urarushye ntubonye umwanya. Ariko iyo umwe ahagaze hamwe na mugenzi we muri koza amasahani, mubona uburyo muganira. So ntabwo wavuga uti nta mwanya tubona wo kuganira, naha ngaha mu gikoni waganira kandi ibintu bikagenda neza, urukundo rwanyu rugashayininga. Okay, ikindi kintu ahangaha kureba movie hamwe nacyo ni ikintu kitagira uko gisa ku bantu bakundana. Ugatoranya uyu munsi ubundi nagatoranya ejo. Nkanjye ngira TV show nikundira cyane, iyo numva nshaka kugira ngo nyirebe umugabo wanjye araza akicara iruhande tukayireba, you know, nkumva ndanezerewe nkamuryama mu bituza turimo turareba, nkarya popcorn turi kumwe, you know, icyo ni ikintu kintera umunezero cyane. Nawe bwacya ati nabonye movie, you know, ubwo nanjye nkagenda nka supportinga tukareba iyo movie, ugasanga biratunejeje twembi kandi twese twabikoreye ya muri moment yawe wowe wishimiye bacuzinze movie yawe ndagacuzinga iye ya. Ikindi kintu ahangaha nacyo nakugira yuko kinezeza cyane cyangwa kigakomeza cyane urukundo, ni igihe ufashe umwanya wo kwiyuhagira hamwe, surtout muri weekend, you know. Imwe na rimwe kuko akenshi usanga umwe abyuka saa kumi n'imwe akabyuka saa saba z'ijoro, ugasanga nta mwanya. Iki nacyo ni kimwe mu bintu usanga gituma urukundo rwanyu rukomera cyane, iyo ufashe umwanya ugafata icyangwe, sinzi niba ari icyangwe cyangwa sega, ukamukuba mu mugongo n'undi akamukuba mu mugongo, you know, mukuhagirana. Icyo ni ikintu nacyo nakubwira yuko gituma urukundo ruryoha cyane kandi rugakomera, kuko hari abantu nzi mu by'ukuri usanga yuko no kugira ngo amurebe ari muri douche ni ikibazo. So ni byiza yuko ufata uwo mwanya kugira ngo utume urukundo rwanyu rukura umunsi ku wundi, ushyira ibi bintu mu bikorwa. Ikindi kintu ahangaha nakubwira yuko cyatuma urukundo rwanyu rukura umunsi ku wundi, ni uko ubuzima tubayemo mu by'ukuri burananije cyane, kuko usanga akenshi dukora imirimo itandukanye, you know, ntitubona umwanya wo kuruhuka. Ni byiza yuko ufata nibura konji rimwe na rimwe kugira ngo uruhukane n'uwo muntu muri kumwe nawe, kugira ngo aruhure ibitekerezo nawe uruhure ibitekerezo. Nibura mu mwaka gerageza ufate nk'amezi atatu mu by'ukuri y'ikiruhuko muri uwo mwaka wose, cyangwa se gerageza buri kwezi urebe utese hari icyumweru kiri available nashakisha kugira ngo nduhuke njyewe n'umuryango wanjye. Iki nacyo ni ikintu nakubwira yuko kigufasha. Ikintu cya nyuma ahangaha nacyo cyagufasha cyane mu gutuma urukundo rwanyu rumera neza, ni uko wagira schedule cyangwa se wagira gahunda yo kuba mwana kwirageza Imana cyangwa se mwasenga buri nimugoroba, mugaterana nko muri salo mwicaye mwese, mugafata Bible mugasoma cyangwa se Korowani cyangwa se imyizere yawe uko ihagaze uko ariko kose, ariko twese dusenga Imana imwe, mukagira iyo schedule cyangwa routine yo kumenya muti reka dutoze abana, reka tutoze uyu muryango wacu kuba twakwegera Imana. Burya ni byinshi bica mu ngo cyangwa se mu bibazo bya
mu bibazo by'abantu bakundana ariko mu gihe mu byukuri mu biragije imana mu bishyizemo imana akenshi nta kitatuma urugo rwanyu cyangwa se urukundo rwanyu rukomeza ya nibi bintu rero numvaga nshaka kugira ngo mbahereze kugira ngo bibafashe kugira ngo mu bishyire mu buzima bwanyu bwa buri munsi mu byukuri bizabagirire akamaro ntibagiwe rero uyu munsi ndashaka kugira ngo nsuhuze Uwimbabazi Jacqueline kuko nkuko mpora mbivuga ngomba gusuhuza umuntu w'umunsi so Uwimbabazi Jacqueline aherereye hose ndagusuhuje kandi ugire ibihe byiza waba ufite se nawe ibindi bintu wifuza yuko wakongera kuri iyi liste nari mbahaye y'ibintu byatuma urugo rugenda neza ubinsigira hasi muri comment kugira ngo n'abandi bize kubafasha niba ukunze iyi video ibuka kuyiha thumbs up kandi sharing n'inshuti zawe uraba ukoze icyane naho ubutaha rero imana ibarinde aho muri hose ciao ciao bye bye